Turashimira Imana ko twageze hano amahoro, urugendo rwagenze. Twageze Nairobi mu gitondo cya kare utaracya neza, tugera hano Kisumu bwamaze gucya. Ni urugendo mu buryo bw'imigendere uko rwari ruteganyijwe, nta kibazo, gusa rwari ruturemereye kuko urumva ni urugendo twatangiye ejo guhera saa tanu z'ijoro. Rero ijoro ryose urumva ntago twaryamye, mu gitondo twakurikira mu rugendo. Ariko kuba twageze amahoro turashima Imana, turimo turashaka ukuntu abakinnyi bagenda baruhuka bari kavaringa mu myitozo mike ishoboka, no mu biryo no mu mazi bijyanye n'ibyo bafata. Ariko turangije imyitozo, ndabona nta kibazo kidasanzwe. Ndatekereza ko ejo ku masaha tuzakiniraho imyitozo tuzakora uzaduha ishusho, kuko urabona ko tugikoze nimugoroba, ariko urumva ko tuzakina saa sita. Nta nibwo buryo bwashobokaga. Ejo mu by'ukuri turangiza imyitozo ya nyuma, nibwo nzaba mfite ikintu kifatika, uburyo abana bazasoza, uburyo bazabiyumva, ikibuga tuzakiniraho nacyo kukireba. Ndumva ibintu nta kintu kidasanzwe, twiteguye neza. Mu ikipe z'abakiri batoya buriya uzitinyira yenda mu myubakire y'umupira wabo, ikindi ukareba yenda ikipe zabo siniya ziba zihagaze gute. Ikipe ishobora kuba ifite siniya nziza, abakuru beza, ariko abatatari beza, kuko nta yenda mu mupira utubakitse muri ubwo buryo bo tubakiye ku bana bakiri bato. Nta makuru rero mu kipe z'abatoya mfite, kuko izo turi kumwe zose ni ikipe yenda utavuga ngo zikina igikombe cy'isi cy'abakiri batoya. Amateka ni nk'ayacu, nta kintu kinini baturusha. Tugomba kugera kwanza twifiteho icyizere ko nta kidasanzwe ibyo bakina twabikina cyangwa twanabarusha. Ikindi cya kabiri ni uko ari ikipe zo mu karere kamwe, turi mu karere kamwe. Ubwo rero isura mfite, ifoto mfite, ni ikipe nkuru ya Kenya. Isiturusha bingana iki? Ikipe nkuru ya Somalia iturusha bingana iki? Nkareba nkasanga byose byashoboka. Imitegurire ndayo y'umupira wo muri Somalia cyangwa se imitegurire y'umupira wo muri Kenya mu bakiri batoya nicyo gishobora gukora diferanse. Abakinnyi babakuye hehe? Ni muri shampiyona, ni mu cyiciro cya kabiri. Rero ayo makuru ntabwo nashoboye kuyabona, cyane cyane ko nakubwira ko twageze buriya twaje nko mu kwezi kwa nyuma, nibwo twumvaga twizeye kuko bagiye babiroporota kose kafi zabo. Ikindi ni uko kenshi buriya iyo ushakisha amakuru bitewe n'uko uri siri yuko icyo kintu ari uzagikora, icyo nacyo kijya kibaho. Ariko twebwe iyo dukora gutya akenshi hari igihe uvuga uti ndabikora ariko birashoboka ko bizakorwa n'undi, icyo nacyo bizana dute. Ariko ahangaha twaje gukina tuzi ko nabo yenda baba batariteguye bihambaye, tuje guhatana nabo, tuzi ko tugomba kubatsinda, tugomba gushaka intsinzi byanze bikunze.